Uri kubona nyoko wanyu ntabwo ahuje nka nyoko. Uriya mugore washatse wa Turi kabiri. kubibona nawe. Ariko mbona ntacyo atwaye. Ntimuraranaga? Hari ukuntu tugeraga nijoro nkabona ijisho rigize nk'iry'umukinganyi. Iri ni ijini turaranye ubwo, ariko nyine nkavuga inti nta n'uwanje naramuzanye kuko sinamwirukana. Mbona ariko ari umwana mwiza, njyewe aba ari kumbebeza. Ceceka, hari n'igihe utambukaga wigiriye ku ishuri nkabona ari kukureba nk'udashaka. Harya wasitaye mbona yiteye icara. Rero umwana wanje, nyina wundi ntabwo abaga ari nyoko. Ndakumva, papa. Ukwiye kugira uko witwara. Hari igihe nashatse kumubirindura mu rundi ruhande mu buriri, uzi ukuntu yangaruje inkokora. Dore ahangaha ubu sindambukaga neza.